Yes, reka twongere kubaha ikaze kandi tubifurize kugubwa neza. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe aho mudukurikira muherereye hose mu mpande enye z'igihugu zigiye zitandukanye. Tugiye kwinjirana muri ekipe ya Murera, tubagezeho byinshi bigiye bitandukanye biri kugenda bivugwa muri iyi ekipe. Iyi ekipe ifite umukino utoroshye. Kuri uyu wa gatandatu iraza kuba icakirana na ekipe y'amateka cyangwa se nyine bafite amateka akomeye cyane. Ubwo ni ekipe ya Kiyovu Sport mu mukino w'ishyiraniro ubutegerejwe n'abakunzi b'umupira w'amaguru hano mu Rwanda batari bakeya. Ni umukino uteganyijwe mu masaha ya kare cyane rwose kuri Kigali Pele Stadium, nk'uko rwose ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda cyangwa se Rwanda Premier League bamaze kugenda babitangaza. Ni umukino ekipe ya Kiyovu Sport zawe yakiye muri Sport ku isaha ya saa 9 ku munsi wo kuwa gatandatu. Ni umukino ukomeye cyane. Ntabwo twe tugiye kurebera hamwe iby'indani muri uyu mukino, ahubwo tugiye kurebera hamwe umutoza ukomeye cyane w'izina riremereye wanyuze mu maekipe nka El Mereka Sport Club, anyura mu maekipe nka Yanga Africans, anyura mu maekipe nka Montego Bay United. Ubwo ndagerageza kunyura mu maekipe akomeye cyane yabaranyuzemo, ngiye kuza kuba nkubwira ibye amakuru amuzana muri Rayon Sport, ndetse bivugwa ko ibiganiro byanatangiye. Ese koko byatangiye? Ndaje mbe mbikuvira muzini muzingo nyine, kuko abari za ndani zo muri ekipe ya Rayon Sport ni kuri Verite TV. Uyu mutoza arakomeye cyane, niwe tugiye kuvugaho igihe kingana n'iminota yose inkuru iri buze kumara. Tuze tubabwira ngo bimeze bite, tubahereza ubwino ukuri kuri aya makuru ahari. Uyu mutoza ugomba kuza gusimbura Julien Met muri ekipe ya Rayon Sport. Ese Julien Met gusezererwa muri Rayon Sport araza kuba azize iki? Ese ni ngombwa ko ekipe ya Rayon Sport yakagombye guhita ifata umwanzuro wo kumusezerera, cyangwa se ibiganiro byaba byatangiye bateganya ko wenda Julien Met ashobora kuba yatandukana na ekipe ya Rayon Sport, cyangwa se akaba yanze kuba yakongera amasezerano? Ni byinshi abakunzi ba Murera bari mu rujijo. Nawe ukibona iyi nkuru usa nkaho ugiye mu rujijo, ariko kubana natwe ukageza ku musozo w'iyi nkuru, inkuru iraza kurangira umaze gusobanukirwa. Nimba ari ubwa mbere dukurikiye mbere ko dutangira inkuru yacu, nagira ngo nkumenyeshe aka kantu ko kubana natwe nta cyorohejwe nkabyo. Kubana natwe nicyo kintu cya mbere cyoroshe kuri iyi si. Nukureba munsi ya video yawe rwose hagana iburyo bwa telefone yawe hari buto ya subscribe, ushobora kuri mu ibara ry'umutuku bitewe na telefone ukoresha. Yikandeho kandi no ukamenyesha k'inzogera kugira ngo ujye ubona ubutumwa bugufi muri telefone bukoreke inkuru cyacu tuba dushyizeho. Nimba wakunze inkuru yacu nanone kandi biroroshye kubitwereka, uhita ukanda kuri iyo buto ya like. Nimba nanone kandi wemeranya n'uyu mutoza ngiye kukubwira, nimba umwishimiye ukande subscribe nurangiza ukande like, unatubwire hasi muri comment uko wumva uyu mutoza, cyangwa se nimba Rayon Sport yarekeraho Julien Met. Ngiye kuza kuba mbikuvira muzindi muzingo mbakure mu rujijo. Ni henshi cyane mwakomeje kugenda mubyumva. Nimba ari he, nimba utabyumvishe henshi, akaba ari hano bwa mbere, akaba ari hano ugiye kubyumva bwa mbere, uri umunyamahirwe menshi cyane, kuko ugiye guhita umenya amakuru yizewe kandi mu ba mbere. Ekipi ya Rayon Sport ntabwo yishimiye, ubuyobozi bwa Rayon Sport ntabwo bwishimiye uko Rayon Sport yitwaye muri uyu mwaka w'imikino. Ariko nanone abakurikira hafi by'umupira w'amaguru bakavuga bati uko yitwaye birangana n'ubushobozi iyi ekipe yari ifite, cyangwa se nyine ifite nk'uko bimaze, cyangwa se nk'uko bimaze kugenda bigaragara. Rero kuri iyi nshuro mu ekipe Rayon Sport yatangiye gutekereza ku musimbura wa Julien Met, kuko Julien Met ni tariki ntaramenya neza, ariko mbere ya tariki 17 umutoza Julien Met agomba guhura n'ubuyobozi bwa Skol ndetse Pluton n'ubuyobozi bwa Rayon Sport ndetse n'umufatanyabikorwa wabo mukuru ari we Skol. Amakuru rero ava indani muri ekipe ya Rayon Sport ari naho uyu mutoza yatangiye kuvugwa, ndi buze kukubwira ni umutoza ukomeye cyane Rayon Sport imubonye yabigira amahirwe, ndetse bivugwa ko ekipe agomba guturukamo ngo agomba kumanukanamo imwe mu ntwaro zikomeye cyane, ngo hari umukinnyi muri ekipe yakunda. Wenda byo turaza kwigura ko mu nkuru ibuze kugenda ikurikira iyi ngiyi, kuko iyi nkuru tugiye kugaruka kuri uyu mutoza. Rero biravugwa ko ngo umutoza Julien Met ngo yaba
ngo yakomeje kwihagararaho, ngo hari bamwe ngo batangiye kumuganiriza ngo bamubaza ati si byo kongera amasezerano muri Murera, ngo bakumva ariho kugenda bica ku ruhande. Gusa nge nka Verite TV navuga ko ari kwigiza nkana adatoje Rayo Sports se niyindi wenda ashobora kubona iyindi ekipe. Ariko se mu gihe Rayo Sports yabimwe yifuza kumwongera amasezerano, kubera iki atakwemera kongera amasezerano? Uyu mutoza ngiye kukubwira yatangiye gutekerezwaho mbere ubwo Julien Mete yitwaraga neza atsinda Rayo Sports kifuza kumwongerera amasezerano akabyanga. Uyu mutoza ngo intumwa za Rayo Sports zamutekerejeho ndetse bivugwa ko zanamugezeho bagatangira ibiganiro. Kuri iyi nshuro rero ngo bimeze bite iby'uyu mutoza? Uyu mutoza ngo mu gihe uwitwa Julien Mete mu biganiro agomba kugirana na Rayon Sports muri iki cyumweru tugiye gutangira mu cyumweru gitaha, ndetse no muri iki cyumweru bivugwa ko wenda ibyo biganiro bishobora kubaho ariko biteganyijwe mu cyumweru gitaha, nta gihindutse, biteganyijwe mu cyumweru gitaha, hazaganirwaho kurebera hamwe uburyo bashobora kuba batandukana nta na kimwe bihungabanyije, cyangwa se kurebera hamwe uburyo yakongererwa amasezerano agashakirwa umwungiriza. Ariko mu byamutangwagaho nyine ntihagire ikiyongeraho gihambaye. Mu gihe ngo bitagenda neza umva uyu mutoza ni ugiye guhitaza muri Murera, ngo ni ibiganiro byagenda neza hari abantu bo muri Rayon Sports ngo batifuza ko uyu Julien Mete akomeza kuyobora ekipe, akomeza gutoza ekipe ya Rayon Sports. Gusa ngo Julien Mete abashaka ko akomeza gutoza ekipe ya Rayon Sports bagashingira kuri iyi ngingo imwe ivuga ngo yatoje muri kondisiyo mbi, nta mutoza wungirije afite. Nibyo ngibyo biri muri Murera. Ngo mu gihe rero Julien Mete atatoze ekipe ya Rayon Sports, dore umutoza ugiye kuza muri Murera. Uyu mutoza mu mazina y'impine bamwita Reo Neiva. Uyu mutoza witwa Reo Neiva ni impine y'amazina, kuko amazina yose bamwita Leonardo Martin Neiva. Uyu Leonardo Martin Neiva atoza ekipe yo mu gihugu cy'abaturanyi, nimvuga ekipe y'igihugu cy'abaturanyi, ihugu bituranyi ni byinshi, atoza ekipe ya Vipers Sport Club yayigezemo mu kwezi kwa cumi, mu kwezi kwa cumi n'abiri umwaka wa 2023 n'ejo bundi rwose asinyamo amasezerano y'igihe gito rwose, igihe gitoya cyane. Wenda ntabwo ndaza gusoza inkuru ntababwiye amafaranga Rayon Sports ishobora kuba yamuhemba ku kwezi, kuko nabyo namaze kubimenya, namaze kugenda rwose mu makuru nyakandagira amafaranga batiteguye kurenza kuri uyu mutoza, kuko ngo ntibizeye ko Julien Mete bamukomezanya bamugumana, kuko ngo hari igice kitemereye ko Julien Mete akomeza gutoza Murera. Rero uyu mutoza ndaje nkubwire akayabo k'amafaranga yaba ahagaze. Reka nkubwire inyungu zihari kuba ekipe ya Rayon Sports yabona uyu mutoza witwa Leonardo Martinez Neiva. Ni umutoza nararanganyije amaso mu bitangazamakuru byahariye iwabo, ni umutoza uvukira hariya, ni umunyabrazil arakomeye cyane, avukira Rio de Janeiro hariya rwose muri Brazil. Ni umutoza wavutse ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 77, afite imyaka 46 y'amavuko. Ni umutoza ufite lisanse yo ku rwego rwo hejuru ya UEFA Pro. Ni umutoza ukina sisitemu. Njyewe nkimara kumenya uyu mutoza nifuje kumushakaho byinshi bigiye bitandukanye, nabanje kugira dute. Uyu mutoza ko muzi mu gihugu cya Uganda tibite muri Murera bite,
nikojeje mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ndakomeza ndabaza nsanga profile ye iremereye rwose. Bambwiye ko akina system ya 4-3-3 niyo Rayon Sports yari sanswe ikina, ariko nyine itandukanye niyo Julien Met ari gukina ubu ngubu muri equipe Rayon Sports, kuko Julien Met ari gukina 4-3-3 abadefenseri batatu mu kibuga hagati abakinnyi bane ndetse n'abashaka ibitego bagera kuri batatu. Ni gutyo bimeze iyo niyo ya Julien Met uyu wakina 4-3-3. Nakomeje kuranganya amazi mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, nsanga hari aho banditse bagira bati uyu mutoza witwa Leonardo Martinez Neiva ati yatangiye gutoza cyangwa se yatangiye kariyeri yo gutoza umupira w'amaguru ari umutoza wungirije mu mwaka wa 2007 muri ekipe yitwa America, aho iyi ekipe yaje kwisohokamo 2008 yerekeza muri Platinum Stars Football Club y'abato, ayo maramo igihe kingana n'imyaka ibiri, kuko umwaka wa 2010 yahise yerekeza muri Bonsu Seso ayisohokamo yerekeza muri Yandanarbron Football Club y'abatoya mwaka 2011 asohoka muri ekipe nyine yerekeza muri Rakahino United Football Club, ayimaramo umwaka umwe. 2013 yari muri Associo Atletica Francana, iyi ekipe rwose ya Associo Atletica Francana yayimazemo umwaka umwe, aho 2014 yahise ayisohoka kamuyerekeza muri Yanga African Sport Club, ayimutoza umwaka wonyine aza kwisokamo yerekeza muri Montego Bay United. 2013 ayisohokamo yerekeza muri ekipe yitwa Yandanarbron Football Club nyine, aza kuba ayisubira muri ekipe twabonye uko yitoje mu mwaka wa 2011 ari gutoza ekipe y'abato, yahise aza muri ekipe y'abakuru ahitoza umwaka, aho nanone yahise ajya muri ekipe yitwa Taihan Football Club ayisohokamo 2019 yerekeza muri Club Atletico Intepemrin ayitoza umwaka kumwe 2021 yese yerekeza muri Circuit and Nevis ayitoza igihe gitoru ya rwose umwaka umwe 2022 yari ari muri El Merrekh Sport Club ya hari ya Mubarabu, ariyo yaje kuvamo aza muri Vipers Sport Club ya hari mu gihugu cya Uganda. Uyu ni umutoza muri kariyeri ye y'ubutoza, amaze gutoza amakipe agera kuri 16. Amakipe 16 ku myaka 46 y'amavuko afite. Tagihindutse uyu niwe mutoza uraza muri Murera mu gihe Julien Met ibiganiro bitagenda neza, dore ko n'igice kimwe muri ekipe Rayon Sports kitishimiye cyangwa se kidashaka ko Julien Met akomeza kuza cyangwa se akomeza kuba umutoza mukuru wa ekipe ya Rayon Sports. Nubwo hari benshi bakomeje kugenda bavuga bati kimba mwareka mugahereza umwanya Julien Met akigaragaza akigurira abakinnyi, hanyuma mukazabona gufata indi myanzuro ikakaye nyuma, ariko mwabonye icyo ashoboye mu byo yigiriyemo uruhare. So reka tubifurize kugubwa neza, mukomeze mugire ibihe byiza. Iyi ni Verite TV, nyuma yanyu kugeza ku musozo w'inkuru ni Sezerano Verite. Turabashimiye cyane.